shenzire imihanda nyirukanyishije ariko tahe turuhuke bitumara kuruhuka wowe uramfasha ushaka abandi basore bashoboye kwifashisha andi maboko uzane nk'abasore nka barindwi byibura abo ushobora kubona wizeye nawe bakora akazi abaginga ntabwo bazakwihisha ko ndi kubakurikirana aho bajya nubwo aho bava ariho turi kugera tubagote tubafatiremo hagati uri kunyumva ndakumva neza sawa nuko nguko akazi kagiye gukorwa urabona ndarushye nawe ndabizi neza nubwo ndataha umwitozo nawe warushye ariko twifashisha andi maboko nicyo kintu ndi kubona gikenewe ibaze ko ndi kugera ku mazi nk'ayangaya nkumva nayanywa bose yangana iriya ngegera y'umukobwa ariko ubundi nshuro nimba fata neza gutya sawa kintu ndi kumva nta kuntu wamarira kano kazi oya ntabwo nakakurekera nzi mubanza mubishakira ahantu bari bya nyabyo bundi nabona ko binaniye oya nabari gushaka abo basore oya shaka abo basore kuko umunsi wacu dore upfuye ubusa okay nakugeza ku modoka bakugeza mu rugo ukajya kuruka noneho ngiye ngasigara ahangaha ku buryo nabigaho iri joro ryose ndiko bahiga noneho nkagura umwanzuro ejo mu gitondo abyo mu modoka mfitemo amazi kuko arenga ushobora no kuyoga ugasanga guteye ikibazo kuko ntabwo uyamenyereye Emile ningufata bakunze b'inzira y'umusando bashuje mu birere hose nkomeje kubona ko ibintu bitoroshye nkomeje kubona yuko ahangaho bita Emile ndetse na Anita bakomeje kwiruka imisozi ngira ngo bonye ko aho bari gukura ikirenge ariho bita ari ndetse niyo mwicanyi uri guhita bagitera ese biraza kuba byagenda bite mbere yuko dukomeza rya manze nkwisabira akantu gatoya cyane nimba rero koko wizera Imana kandi ukaba wizeye yuko Imana iri bwaze kuba yarinda Anita ndetse na Emile ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen kuko muri kubona yuko nta kindi kintu gisigaye usibye Imana yonyine ari ikwiye kuba yatabara kuko muri kubona ko ahanga ibintu bitoroshye muri kubona ko ahanga ibintu bikomeje kuba byagurana cyane ese none biraza kuba byagenda bite biraza kuba byarangira gute kanga muri kubona ko ibintu bitoroshye kandi muri kubona ko ahanga bita Emile ndetse na Anita bakomeje kuba bakwiruka ndetse bakomeje guhunga kuko twamaje kubona ko ahanga bita uyu are ndetse n'umwicanyi bafite GPS bashyize kuri Anita ku buryo ahantu hose Anita ari kugenda ndetse n'ahari kuva bari guhita bahagera bakamenya yuko ariho bari ese none biraza kuba byagenda gute baraza kuba bacika nawe ufite amatsiko menshi kandi nakomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda gusa nimba niko ko wizeye Imana kandi ukaba wizeye yuko bari bwaze kuba bacika nawe ntugende utanditse amena kugira ngo tweke ko wizeye Imana kandi wizeye yuko bizagira neza kandi wizeye neza yuko ahangaho bita Emile ndetse na Anita bizarangira bacitse ubundi bakajya kwibanira ahantu kure cyane cyane yuko muri kubona ko ibintu bitoroshye kandi muri kubona yuko ahangaho bita Emile ndetse na Anita urukundo rwabo rukomeje kugenda rwiyongera cyane dore ko ahangaho bita Anita yabwiye Emile ati uko byagenda kose cyaba cyose bandasabanyica ngiwe nzaguma gukunda sinzigera nkuva iruhande ndetse nzagumana nawe iteka wumvishe ko hangana Emile nawe yamubwiye ati niyo banshyira muri uyu muro ndetse niyo bandasa amasasu 100 ngiye sinzigera nkwanga ese none bizagira gute ko twabonye ko hangana ari nawe afite gahunda yo kuba yabatandukanye ndetse arakomeje kuba higa hasi no hejuru ngira ngumvishe ko hango bita are abwiye no mwicanya mubwiye ati ugiye kuba washaka abandi bagenzi bawe kugira ngo tubashe kuba twagutaguta impande zose kugira ngo tubashe kuba twafata Emile ndetse na Anita ngira ngo ko hango bita are umujinya umurenze umujinya ukamwica akavuga ati nindamuka mfashe Emile nindamuka mwifate ndaza guhita mwica ese none biraza kuba byagenda bite kanga muri kubona ko nta kindi kintu gisigaye usibye Imana yonyine Imana iri ukwiye kuba yatabara nyaboneka rero nawe niba koko wizera Imana kandi ukaba wizeye yuko Imana ikora kandi ukaba wizeye yuko Imana ishoboye byose ndetse Imana yatabara Emile ndetse na Anita ndagira ngo ujye muri comment ntugende utagiye muri comment kugira ngo nawe twireke yuko byizeye kandi koko wizeye yuko bari bwaze kuba bacika ko muri kubona ko ibintu bitoroshye nyaboneka jya muri comment wandikamo amen amen kugira ngo nawe utwereke yuko wizeye Imana kandi wizeye yuko biraza kuba byagenda neza kandi bari bwaze kuba bacika ko muri kubona ko angaha ibintu bitoroshye kandi muri kubona ko ibintu bikomeje kuba byagorana cyane se none bizagenda gute birarangira gute ese Emile na Anita baraza kuba bacika nawe amatsiko ni menshi gusa gace gagiye kuza none kagiye kuza ari urumuro cyane ko angaha ngiye kubona kubwira gashya kagiye kuba
kuba kaba, ndetse benshi muraza kuba mwatungurwa cyane, ndetse benshi biraza kuba byabarenga kuko ni ibintu byatunguye benshi, ndetse n'ibintu biraza kuba byabatungura cyane kuko ndabizi yuko benshi mufite amatsiko, ndetse benshi mutegereje na nyamatsiko menshi agace kagiye kuza. Ndabizi ko muri bwaze kuba mwatungurwa cyane. Ese none biraza kuba byagenda gute kandi twamaje no kubona ko Rugemwa nawe ubwoba bwamutashye ko tubonye ko mama Iribagiza amuhaye ukuri, ndetse mama Iribagiza amuteye ubwoba akamubwira yuko ibyo yakoze byose nawe agiye kuba yamwishyura. Ese none bigiye kuba byagenda bite kandi bita mama Iribagiza abwira Rugemwa ati ngiye kuba nakwereka isura yanjye yanyo, ngiye kuba nakwereka ibyo wakoze byose, ngiye kuba nakwereka ko nanjye ngiye kuba nakwihora. Ese none biraza kuba byagenda gute kandi tubonye ko Rugemwa ari indimi, ndetse Rugemwa abuze icyo avuga, Rugemwa abuze icyo asobanura Fabiola. Ese noneho Nyirantambara naramukamenye yuko Rugemwa yamucaga inyuma, naramukamenye yuko Rugemwa yabyaranye na mama Iribagiza, noneho biraza kugenda gute noneho ko umurugiye kwaka, dore ko anga Rugemwa inshuro nyinshi n'ubundi byarangiraga byaganya, akavuga yuko mama Iribagiza atamuzi, akanavuga yuko mama Iribagiza yapfuye. Ese noneho Nyirantambara ari bwase kuba yakorera iki Rugemwa? Nyirantambara ari bwaze kuba yabigenza gute namara kumva yuko Rugemwa yanze kuba yakwica mama Iribagiza, ndetse banabyaranye n'umwana, ndetse Rugemwa yashakanye na mama Iribagiza, none bizagenda gute? Biraza kuba byagenda gute? Cyane yuko anga tubonye yuko bita Fabiola kangishije mama Iribagiza ati imitungo yawe yose tuzayitwara kuko tugiye kuba twajya mu rukiko ubundi tubashe kuba twagutsinda. Ese Rugemwa azabasha kuba yatsinda? Ese ubaye umucamanza ukaba uri gucira Rugemwa urubanza, urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushaka kujya muri comment ukatubwira imyaka wumva wakatira Rugemwa kugira ngo tweke ko nawe ushaka yuko Rugemwa ajyanwa muri gereza kandi wifuza yuko Rugemwa yahanirwa ibyaha byose yakoze, kuko Rugemwa muri kubona ko nta keze, kandi muri Rugemwa murabizi yuko nta kintu kizima kingira. Mwabonye ibintu byose Rugemwa yagiye akora, ndetse mwabonye amadega yose Rugemwa yagiye akora. Urumva ko Rugemwa akwiye kuba yahabwa igihano kimukwiriye. Ese urumva igihano gikwiriye Rugemwa ari imyaka ingahe? Nawe jya muri comment ubashe kuba watubwira kugira ngo tweke ko wizeye yuko Rugemwa ibyo byose biraza kuba byarangira, kandi Rugemwa nagira mu rukiko ari bwaze kuba yahanirwa ibyaha byose yakoze, kuko Rugemwa nta keza ke, kandi Rugemwa mwabonye ko ari umunyamafuti mubi cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda biteka ko amaje no kubona kango bita Isimbi nawe atangiye kuba yamenyera imirimo yo mu cyaro, atangiye kuba yamenyera, ndetse akomeje kwiga n'uburyo agomba kuba yahinga. Ese noneho Isimbi azabasha kuba yamenya guhinga? Ese bizagenda gute? Isimbi azabasha kuba yatanga imbabazi? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe nicyo kintu ukomeje kugenda yibazaho cyane. Dore ko muri kubona ko ino filime yacu iri kugenda iryoshye cyane, ndetse benshi muri kugenda mutungwa cyane, kuko muri kugenda mubonamo ibintu byinshi muteye mwiteze, ndetse muri kugenda mutungwa cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Biraza kuba byarangira gute? Dore ko navuga kangaho bita Anita agiye kuba yakuramo iriya shati, dore ko iriya shati ariyo iriho aka GPS. Murabizi yuko angaha uwo bita ari igihe yahoberanaga na Anita, ngira ngo warabibonye nimba warakurikiranye no filime neza, ngira ngo wagiye ubibona yuko anga ubwo Anita yagendaga ahobera aramubwira yuko bagiye kubana, ngira ngo wagiye ubibona. Kira gihe rero nicyo gihe ari yafashe GPS ubundi ayishyira kuri net. Niyo mpamvu ahantu hose Anita ari kugenda, ndetse ahantu hose Anita ari kugerageza kwishura kubona yuko arari guhita hamusanga. Rero navuga yuko Anita agiye guhita kuramo iriya shati. Mwamaje no kubona ko anga Anita ndetse na Emile basabye icumbi, gusa icumbi bikarangira baribonye. Navuga ko nimba bamaje kubona icumbi, mu gihe kuba mwabona ko angaho bita Anita agiye kuba yakuramo GPS. Yani yuko angaho bita kamarade Emile yakomeje kugenda yibaza avuga ati ese ni iki kiri gutuma, ni iki kintu kiri gutuma ahantu hose turi kujya, ahantu hose turi guhungira bari guhita bamenya ahantu twagiye. Ugiye gutubona ko none angaha ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse benshi mufite amatsiko, ndetse benshi mukomeje kugenda mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Ndagira nkwisabira akantu gato cyane, mbona yuko ufite amatsiko kandi kuba wifuza kuba wamenya buri kimwe cyose kiri gukurikira muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Nyaboneka kandi subscribe kugira ngo dukomeze kugenda tubona, kandi dukomeze kugenda dusubagirwa neza ino filime. Agiye kugenda amenyera ubuzima, mamaje kubona ko Isimbi agiye ari kugenda amenyera ubuzima bwo mu kintu, cyangwa ngo kwango bita Isimbi ari kwitoza kuba yatera ibishyimbo. Ese none bizagenda gute kango bita Isimbi bigoye cyane kuba yamenya gutera ibishyimbo? Ese ubuzima Isimbi azabasha kuba yabushora? Mwabonye kwanga ibo bita Isimbi ari umutesi, mwabonye ko Isimbi yari yaratese abiwabo, ndetse nta kintu na kimwe azi gukora, gusa muri kubona kwanga bita Isimbi ari kuguma guhangana n'ubuzima kugira ngo azarebe ukazatunga umwana we. Abantu bari gushimishwa na Isimbi, ndetse abantu muri kugenda muvuga ati Isimbi ni intwari, Isimbi arashoboye. Ndagira ngo namwe mujye muri comment mubashe kuba mwatubwira kugira ngo ibintu bishobora kuba byagenda neza, kandi dukomeze kugenda dusundikwa byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Mbere yuko dukomeza najya manze nkwereke filime nziza cyane, ndetse filime iri kugenda iciwe, ndetse filime ikomeje kugenda ivugisha benshi, dore ko benshi bayibonye bakomeje kugenda bayirahira cyane. Nimba nako wifuza kugira ngo umenye iyo filime yari yo, ndagira ngo manze urebe aka video kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa, ndetse ubashe no kuba wamenya hano ugomba kuba wayikura. Filime nyarwanda, nyuma yuko tubateguriye filime zagiye zikundwa hano mu Rwanda nka Gira Amata, Intare y'Ingore, ndetse n'Inzira y'Umusaraba, Amazing Film Production yongeye kugutegurira filime y'agataraboneka yitwa Urwibanga. Ni filime ivuga ku mugabo w'umukire witwa Kamarade ufite urugo rwiza ndetse n'umugore mwiza, gusa ikibazo gihari
ntabonera umwanya umugore we kubera akazi kenshi. reka nze ite mbikoherereza nongere iki ntacyo reka nze mbikore yes sir. Ese umugore wa kamarade arakomeza kubyihanganira? ngo gende ivaze hano. Ku rundi ruhande Emile ni murumuna wa kamarade, amwishyura kaminuza ndetse icyo ashaka cyose arakimuha. Gusa umugore wa kamarade atangiye kumukunda. urabona ibintu ukoze? No, ntabwo ayo makosa nayakora. Sinshobora. No, ntabwo ibintu nabikora. Wanyumvishije Emile? Ayiwe, Emile birangiye atsinzwe, yemeye kuryamana n'umugore wa mukuru we. Ese murumuna Grace kamenye karyamana na Emile arabivuga? Ucima mukuru wawe nk'umukuru wawe aje agasanga mwahuje urugwiro kandi umaze kwigira isyanutse. Wapfuye arihuse. Ese kamarade we namenye yuko murumuna we asigaye aryamana n'umugore we bizagenda biti? Ntuzacikwe n'iyi filime, ni kuri uyu wa mbere tariki 15 z'ukwa cyenda kuri channel yitwa Kamarade Films. Twayipininze muri comment, gera yuko re subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere mu kuyireba. Urwibanga. ku bantu mwakomeje kuyimbaza cyane muvuga ati zasohoka yagendagira mvuge ko yasohotse uyu munsi saa sita. Ndagira ngo nimba utari wayibona, ndagira ngo unyurukire muri comment ya mbere twayipininze, ubundi ubashe kuba wakandaho, ubashe kuba wayireba, kuko ni filime nziza cyane ifite story nziza kandi iryoshye, dore ko benshi bakomeje kugenda bayitungurwa cyane no kubona ukuntu ino filime yesitaye, dore ko benshi mwagiye mukunda filime nka Giramata, Intare y'Ingore ndetse n'Inzira y'Umusaraba. Iyo noneho ni rurangiza twikomeje amaje kubona ko ahangaha ibintu biturushye mu maje kubona yuko ahangaha ubita Rugemwa asigaranye ubwoba bwinshi cyane, ndetse Fabiola na Rugemwa bakomeje kugenda bibaza ikigiye kuba cyakurikira. Ngira ngo kwanga ubita Fabiola abajije Rugemwa ati ibintu nibiki koko ni mama iribagiza. Ngira ngo usubona kwanga Rugemwa rindimi ndetse akabura icyavuga. Ese noneho biraza kuba byagenda bitenya ntambara naramukamenye yuko mama iribagiza koko ari muzima, naramukamenye yuko mama iribagiza yabashije kuba yazanga kwa Rugemwa. Noneho Rugemwa ari bwaze kuba yasobanukira, noneho Rugemwa ari bwaze kuba yavuga ikikanga Rugemwa kamubayeho ko Rugemwa ibyo yanze kubimenyekana, ndetse Rugemwa ibyo yishe imyaka myinshi, Rugemwa ibyo atigeze yifuza yuko bimenyekana ko bigiye kuba byajya hanze kandi bigiye kuba byamenyekana. Noneho biraza kuba byagenda bitenda. Bizi ko nawe ufite amatsiko ndetse nawe utegereje agace kagiye kuba kakurikiyeho, dore ko ari benshi mufite amatsiko ndetse muri gutekereza ikintu Rugemwa ari bwaze kuba yasobanura, arazi bwaze kuba yasobanura Nyirantambara, cyane yuko Nyirantambara muzi ko nta bintu by'imikino, muzi ko Nyirantambara nta bintu by'imishinge. Kugira ngo mwabonye ko Nyirantambara akimara kumenya yuko Rugemwa muci inyuma, ngira ngo ubonye ibintu hanga Nyirantambara yabwiye Fabiola ati Rugemwa nongera kugira ikintu umenya kandi nongera kumenya yuko yambeshye ningiye buzamwicira. Ese noneho Rugemwa biraza kuba byagenda gute kanga Rugemwa bigiye kuba byamucaka kandi Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza, ndetse Rugemwa agiye gutangira guhanirwa ibyaha byose yakoze, cyane yuko mama iribageze agiye gutangira guhamagara umuhungu we kugira ngo Rugemwa babashe kuba bamukora iperereza. Ngira ngo menye kwanga mama iribageze bamwiriho cyane, ndetse mama iribagiza bamweretse yuko ibyo ari kubabwira byose babiciye amazi. Ngira ngo fishika ngo bita Fabiola amubwira gati tuzajya mu rukiko nibyo bizasobanura ubundi imitungo yawe yose tuyisigaye. Ngira ngo menye kwanga bita mama iribagiza yashatse no kuba yagwana, gusa imbaraga zikamubana nke, akababwira yuko nubwo imbaraga z'umubiri zabaye gusa agiye kuba yabiyereka, agiye kuba yabereka uwo ari we. Ese noneho biraza kuba byagenda bite kwangaha ibintu bikomeje kuba byagurana cyane kangaha, ibintu bikomeje kuba byagira biryoshye cyane muri no filime Inzira y'Umusaraba, dore ko ari benshi mukomeje kugenda mugira amatsiko menshi cyane kandi mukomeje kugenda mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa mugiye kuba mwasonekeka kandi igiye kuba nakubwira gashya ubita Emile abashije kuba yakora, ndetse na Anita bakoreye are, dore ko batunguye are cyane, ndetse are ibintu mu miteye n'ubwo kubera ko are ntago yarabyiteze, ndetse ari ntago yarabyiteguye ko bagiye kuba bamutungura. Nimba ariko kushaka kugira ngo urebe kugashya, ndagira ko mumanze ukane subscribe kugira ngo dukomeze tugenda neza cyane, cyane yuko nta kindi kintu mwishyuza nta yindi nyungu mba ngukeneye usibye subscribe gusa. Rero nyamuneka umuntu akubwira ngo kana subscribe ntukumva ari ibintu bibi cyangwa akubwiye nabi, kuko nicyo kintu mba nshaka kugira ngo ndebe yuko turi kumwe kandi mukomeje kugenda mwishimira gukurikirana ino filime Inzira y'Umusaraba.
twikomeje ngo amashije kubona kwanga iribagiza turiyemwe amashije kubona ko iribagiza ibintu bitameze neza ngira ngo mbonye kwanga iribagiza ari impumyi ese none bizagenda gute iribagiza azahomuka ndabizi ko nawe ari cyo kintu ufite amatsiko ndetse nawe uhora wifuza yuko iribagiza yahomuka gusa ugiye kubona ko none anga ibintu bigiye kuba byo kandi ugiye kubona ko iribagiza agiye kuba yahomuka ndetse iribagiza agiye kongera kureba niba ariko ko wifuza yuko iribagiza ahomuka kandi ukaba wizeye yuko Imana iri bwaze kuba yakora ibitangaza ubundi gasebya Fabiola ndetse na Rugemwa ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen kugira ngo twike ko nabizeye Imana kandi wizeye yuko iribagiza ari bwaze kuba yahumuka mu izina rya Yesu ndetse Imana iri bwaze kuba yamukiza kuko muri kubona yuko ahangaye ibintu toshye kandi muri kubona kwanga bitacyusa agahinda kamubanye keshi cyusa komeje kwibaza koko nimba iribagiza ari bwaze kuba yakanguka ngira ngo mvishe kanga bitacyusa yavuze ati nindamuka menye umuntu wagize gutya akagira nabi iribagiza nindamuka menye umuntu wabigizemo ari kugira ngo iribagiza hume nge nawe sinzi ikizakurikira wese none bizagenda gucyusa naramuka menye yuko ari Fabiola arikoze naramuka menye yuko ari Fabiola wahumishije iribagiza none bizagenda guteka umuruza ko muzi yuko cyusa nabiri by'imikino ko muzi yuko cyusa ari umurakari mwe muzi yuko cyusa ku bintu bijyanye na iribagize wo mukozo ngira ngo ubonye kwanga wita cyusa mera nk'umusazi ngira ngo ubonye ibintu cyusa yakoreye Fabiola navuga rero kwanga wita cyusa naramuka menye yuko ari Fabiola bikoze uraza kubabona ko none ahanga umuroroza kwaka kandi uraza bukaze kubabona ko ibintu bitaraza kuba byagenda neza ndetse ubu bita Fabiola nawe ibyo biraza kuba bigiye habi ndetse Fabiola araza kuba agiye mu mazi biracyane kwanga na Rugemwe nawe uwo bita haragiye kubazonga haragiye kubatera ndetse agiye kubahigira hasi no hejuru cyane yuko agiye kuba yabura irengero rya Anita ndetse na Emile ugiye guhitona kwanga wita arari bwaze kuba yasara njya ngonye kwanga wita kwanga are afite umujinya mwitsinda afite umujinya mwishi ndetse afite umujinya udasanzwe ngira ngo bonye ko yabuze Anita ndetse na Emile akavuga ati ni nabo kambafashe ndaza kuba nabica ise none biraza kuba byagenda gute Emile biri bwaze kuba byagenda gute Emile bwaze kuba byarangira gute ko muri kubona yuko ahanga bari kuguma kugwanira urukundo rwabo ndetse inkuru y'urukundo rwabo biri kugenda igira impapuro nyinshi none bizagenda gute bizarangira gute ahanga kuri kubona ko ibintu bitoshye kuri kubona kwanga ibintu bikomeje kuba byagurana cyane ese Anita ndetse na Emile bazacika nawe nicyo kintu ufite amatsiko ndetse nawe nicyo kintu ukomeje kugenda yibazaho cyane gusa ndagira ngo ko bagiye kuba bacika kandi uyu Anita agiye kuba yahindura imyenda ubundi akambara indi bundi ahanga wo bita ari ndetse n'uyu mwicanyi bagenda bagasanga ishati ya Anita bakurikirana bagasanga ahantu bagiye niho Anita yabashije kuba yasiga ishati ye ese none bizagenda gute kanga navuga ko bita Emile agiye kuba yamenye ukuri kose Emile agiye kuba yamenye ko are impamvu ari kubakurikirana ahantu hose bagiye ari uko yashyize GPS kuri Anita ngira ngo mvishe kanga bita Emile yakomeje kugenda yibaza avuga ati se ni iki kiri gutuma bamenyana nose turi guca ni iki kiri kubitera ngira ngo kwangaha Anita yakomeje Emile yakomeje kugenda kibazo cyane ndetse akakibaza Anita gusa Anita nawe ntagaze impamvu ntagaze umuntu uri ntagaze ikintu kiri kubitera ese none biraza kuba byagenda gute ko bari bwaze kuba bamenya yuko yabashyizeho GPS bakayikuraho noneho kanga wita arari bwaze kuba yatungurwa cyane ndetse n'uyu mwicanye bose bari bwaze kuba batungurwa cyane kandi bizi ko nawe biraza kuba byagushimisha ndetse ari byo benshi mwifuza yuko ahanga wita Anita ndetse na Emile bijyana ubundi bakibanira ubuziraheze zo filime nyarwanda nyuma kubategura filime zagiye zica ibintu hano mu Rwanda Ganze TV ikuzane na none filime y'akataraboneka yitwa The Pain of Love ni filime ivuga ku mukobwa witwa Daniela ubana na mukase ndetse na papa we none Daniela afashe mukase aca inyuma papa we nibishimbo bari wese abana mu cyumba cya papa none ko Daniela bamukanze yuko nibeshye akabibwira papa we bazamwica ndetse na papa bakamwica ku rundi ruhande Gael ni umusore w'umukene ukunda na Daniela ariko mukase ntamushaka arashaka gutesha umutwe Daniela kugira ngo akomeze abike ibanga rye ariko imboho zirakina twaye neza umutima wawe yarawutwaye umva ese ko wagonze boyfriend we Gael Daniela arabyihanganira ese papa Gael namenye yuko umugore wamuca inyuma kuri Romeo bizagenda biti uyu mugambi wa Romeo ndetse na mukase wa Gael wo uzakunda ntucikwe ni filme iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Ganze TV manuka muri comment twayipininze ni comment ya mbere uyiklike urahita ugera kuri YouTube channel yacu ukore subscribe ubundi uryoherwe
twakomereje ngabonye ko ibintu bitoshye mwamajije kubona ko ahangaho bita Isimbi yatangiye kugenda amenyera gake gake ndetse atangiye kumenyera ubuzima bw'umukino. Ngira ngo ko ahangaho bita Isimbi yatangiye kugenda agira inshuti zo mu mukino. Ngira ngo mvishe ko uyu mukobwa yamubwiye ati ngomba kuba nakwigisha guhiga uko byagenda kose, ugomba kuba wamenya kuko ugomba kuba wamenya gukora kugira ngo uzabashe kuba watunga umwana wawe. Ese noneho Isimbi bizagenda gute? Isimbi bizarangira gute? Ese Isimbi azababarira Cyusa ndetse no kwanyura ntambara azabasha kuba yabaha imbabazi, cyane yuko navuga ko ibi byose ari Cyusa wabiteye ndetse na nyina no kumuryango wo kwa Cyusa wose ari wo wabiteye. Ngira ngo ubonye ko ahangaho Cyusa yifuje kuba yatwara umwana akamujyana muri Amerika, gusa ahangaho bita Isimbi yari yabyanze. Rero bituma ahangaho wita Isimbi ahunga. Ese Isimbi azabasha kuba yababarira Cyusa? Ese wowe ubaye uri Isimbi waha imbabazi Cyusa ndetse na mama wawe ndetse na papa wawe ukabaha imbabazi? Ubwo ndavuga rugemwe na nyina ntambara, urumva bakwiye kuba bahabwa imbabazi. Nawe ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira kugira ngo twige ko nawe wifuza yuko wenda ahangaho bita Isimbi yatanga imbabazi cyangwa Isimbi adakwiye kuba yatanga imbabazi, kuko muri kubona ubuzima Isimbi ari gucamo, muri kubona ubuzima ko butoroshye, muri kubona ko ibintu ari gucamo atigeze abicamo na mbere, kuko Isimbi murabizi yuko yari umwana w'umutesi utereye ndetse yari umwana udafite ikintu na kimwe azi gukora, gusa muri kubona ko ari kugenda amenya imirimo imwe n'imwe. Nababwiye ati ubuzima buhinduka nk'ikirere, ubuzima buhinduka akanya gato cyane. Muri kubona hano Isimbi yisanze, muri kubona ibintu Isimbi ari gucamo atarazi ko azigera bicamo. Ese noneho bizagera gute? Bizarangira gute? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe nicyo kintu ukomeje kugenda yibazaho cyane. Ngamaje no kubona ko yimeje gukurikirana ahantu hose uwo bita Emile yagiye ndetse na Anita kugira ngo abashe kuba yakura Anita mukureho GPS, kuko ahangaho ubonye ko ahangaho umugore wa Kamarade ndetse na mama bagize bahise bamenya yuko uriya mwicanyi ngo ni Are ndetse n'uyu mwicanyi bari kumwe, bahise bamenya yuko babashyizeho GPS. Nyangubonye ko ahangaho bita mama Iribagiza ndetse na Kamarade ndetse n'umugore wa Kamarade byabateye ubwoba bukomeye cyane. Ahangaho bita Kamarade yese yumva yuko Emile ibyo bimurangiranye. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Ahangaho bita Kamarade yemeje kuba yakurikirana Emile ahantu hose agiye, kwiyemeje kuba yakurikirana ahantu hose bagiye kugira ngo abashe kuba yabatabara. Biraza kuba byagera bite? Ahangaho no bita Are nawe yari haze ko arafite umujinya udasanzwe ndetse Are yifuza kuba yakwica Emile kugira ngo abashe kuba yatsindira Anita. Gusa turabizi neza yuko Are nubwo yafata Emile akamwica, turabizi neza yuko n'ubundi ahangaho bita Anita atazigira mukunda ndetse Anita atazigira mukunda n'umunsi n'umwe. Ngira ngo bishika ahangaho bita Anita yabwiye Emile ati uko byagenda kose icyaba cyose banyica banshyira muri no muriro nzaguma kuko sinzigira ntana nawe, kandi igihe ngo twagiranye nzaguma nkigumane nawe. Ese noneho bizagenda gutanga araribwaze kuba yakurikira, araribwaze kuba yabigenza gute? Kanga muri kubona ko ari umujinya wamwanya umujinya ndetse Are byamucanze ko muri kubona kanga arabuze icyakura, ko muri kubona ko arabuze ahantu bakatiye. Gusa aravuze yuko agiye kuba yaruhuka ndetse agashaka n'abandi bicanyi benshi bakagaruka kugotagota ku buryo Emile bagomba kuba bamufata. Gusa ryabwiye ko ahangaho ibintu bigiye kuba byajya, kandi ahangaho ibyo arari gutekereza yuko yashaka bicanyi benshi ubundi bagafata Emile bitari bwaze kuba byakunda cyane, yuko agiye gutabura ahantu barengeye, agiye gutabura irengero ryabo. Murumva ko noneho ahangaho ari ibintu byiza kandi benshi mwe mufite amatsiko ndetse abenshi muri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Ndakeka amatsiko yanyashize ndetse mugiye kuba mwana kino film yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, sinye no kuba yagana ku musozo. Kuri benshi mukomeje kugira mwibaza ati ino film bizagenda gute, ino film izarangira gute? Ngo ndagira ubwiye ko noneho igiye kuba yagira ku musozo kandi igiye kuba yarangira, kuko nta mvura idahita. Rero ahangaho ibyo benshi muri kugendageza mwifuza ndetse benshi muri kugerageza mwibaza muvuga ati bizagenda gute, izarangira gute? Ndagira mabwire ko abantu mwifuza kuba mwakomeza gukurikirana sinema nyarwanda ndetse mu gihe ino film yarangiye mukomeza kuryoherwa n'ugwibanga, kuko ni film nziza cyane. Ugwibanga ni film nziza cyane iryoshye ndetse ni film ifite story nziza ndetse ni film iri kugenda itungura benshi. Ese bizagenda gutanga muri ino film izine muziraba bizarangira gute? Rugemwe azajyanwa muri gereza? Ese nongera nkubaza kandi kabazo, nongera nkubaza niba utari wasubiza, ubaye ari wowe ubaye uri umucamanza ukaba uri gucira Rugemwe urubanza ndetse na Fabien ndetse na Nyantambara, urumva bakwiye kuba bahabwa imyaka ingahe muri gereza? Ese habaye hari igihano cya burundu bakwiye kuba bahabwa igihano cya burundu? Ndagira ngo nawe ushe kuba wajya muri comment tubwire koko nimba umva Rugemwe ndetse na Nyantambara ndetse na Fabien bakwiye kuba bahabwa igihano cya burundu, kuko muri kubona ko nta keza kabo kandi muri kubona ko ubugome bwabo butazigira buhagarara. Muri kubona ko ahangaha bafite ubugome bwinshi cyane. Urumva ko noneho ahangaha hari ibintu bigiye kuryohera kandi ino film yacu igiye kuba yagana ku musozo. Ubundi Rugemwe ajyanwe muri gereza. Mbabwira ati nanganshoreje mbere yuko nsoza nagira ngo manse nkwibutse nkusaba akantu gatoya cyane. Nyamuneka niba utari wakana subscribe ugerageza unkande subscribe kugira ngo nkomeze kugenda nanjye nishimira uburyo muri kunyereka urukundo rwanyu, kuko nta kindi kintu mba ngusaba, nta mafaranga ngusabye, ahubwo n'ugukana subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana kandi kubisukije tugana kuri ino film inzira y'umusaraba. Cyane yuko hari abantu benshi mwagiye munsamba mubwira ati uzatujyana ahantu bakina inzira y'umusaraba, uzatujyane turebe ukuntu biba byifashe. Gusa njye bwiye ko nimba arakaze subscribe mu minsi mike yangiye kuba nakugeza nkubwira ati nanganshoreje ngwanye kuri mikoro Tic Blaze ndabakunda cyane.